Iwe fresh. Niki? Umusonga. Umusonga we. Wafashe he? Hano mu rugo. Uwo ni umukozi ujyanye? Ni umukozi. Mu rugo rurimo umugabo, umwana mwiza gutya, umwambi. Umwambi, man. Ahubwo wowe nutareba neza uraba umukozi ushyiriye umugabo icyuye. Nkeneye ngo nkubwire ikintu, nucumva neza, nucumva ukagishirikira, nzokongera umushahara, ndagukubira aka tukenda kuva muri aka kazi, tugenda tuje mu cumba. Mutoni, bimeze bite? Meze bite, muto? Mambo. Sasa muto, umeze mute? Mu kazi usigaye uza watinze wowe. Man, ni akazi kenshi. Nutadufata neza turakwirukanisha. Inshuti na boss, ahubwo niwe wagenda mbere. Ninjye wagenda mbere. Ntabwo Oh, yes. nzongera gukerererwa. Ni ikihe kibazo wari ufite? Man, nta mukozi nari mfite, nawe namubonye, ngiye Ngo? kujyana mu rugo. Uyu ni umukozi? Ngo? Ujyanye iki? Byakumvishe nabi. Umukozi? Ko mubisetse? Umukozi nyamukozi. Uyu mwambi ni umukozi. Ni umukozi? Bigize urwenya, man. Ntabwo ari murumuna wawe? Ntabwo ari murumuna wawe, umwana w'umwambi gutya. None se Mutoni, ntabwo ugira umugabo? Nese uyu ni umugabo nzanye wa kabiri? No. Bro. None se ushaka kutubwira yuko uwo ni umukozi ujyanye? Ni umukozi. Mu rugo rurimo umugabo, umwana mwiza gutya, umwambi. Umwambi, man. Ahubwo wowe nutareba neza uraba umukozi ushyiriye umugabo icyuye. Umugabo wawe se bimeze bite, uramwizera? Man, ntutekereze ko umugabo wanjye ameze nkamwe. No. Ameze ate? Umugabo wanjye aritonda, ari inyangamugayo. Okay, ni marayika. Ni Mwebwe inyangamugayo. mwabaye abo hanze. Ni inyangamugayo. Umugore wese utambutse Umugore bamwakanuye. Umugabo wanjye aritonda, ariko bari uzi ko bamaze kwangirika. Oya mana, abagabo turiyizi. Nzajya mubona abantu bose batambuka ngo Umugabo wawe ni marayika. Brown nk'iyi, Umugabo wanjye man. ni marayika ku buryo mudashaka kubyumva. Natwe. Ariko niyo yaba atari marayika, wayajya kureba umukozi kandi mpari? Okay. Sa natwe turi abamarayika. Mushaka abagore, mureke uburegebe. Sawa. Man, zatwigendere, bareka aho ngaho bagenda, tuzahurira mu kazi. Man, Muranceho. Oya, turagucaho kabisa. Muranceho mu gitondo. Hanyuma uyu boss namara Acha mchezo. Boss namara kubyumva. Uriya ninde uri hariya ko haza umuntu mu gikoni? Oh, hari n'utwara wa mugoroba. Hmm? Hari umuntu usanze hariya? Tugaze abamfasha imirimo mikeya. Akazi kamaze kuba kenshi. None we yaje kera, yamanjije mu gikoni. Ese bitwaye iki? Ariko nta kibazo mbonye nsa. Abana ntibagiye kukubwira, afite kumara hano iminsi mikeya, nk'amezi 3 byibura, akamufasha akazi kuko Yo, maze nk'amezi nk'atanu, tiwabonye ukuntu usigaye rura, tiwabonye ukuntu uri mu gutaha wananiwe cyane, akagufasha niba nta kazi afite. Ashaka kuza akazamfasha imirimo maze kuba cyane. Iyo tubyutse twese tugahita tugenda koza amasahani, birangora gukoropa no kumesa. Yitwa nde? Izina ryiwe nini? Yitwa Zahabu. Yitwa Nyazahabu, ni Zahabu nyine. Ni Zahabu. Si Nyazahabu sikuvuze. Ese nta rindi mfite? Yitwa Zahabu. Zahabu gusa. Kabisa mbonye ntacyo abaye nyine, ni Ni Zahabu. umwana mwiza cyane, aritonda. Aritonda. Kandi akazaza agakora neza, byibura turuhuke. Urabona twese tubyuka tugenda kugira ngo noze amasahani, nkorope, ngarutse Biri mu bikanguna. kukugora, ni ukuri, noneho utaha warushe. Noneho nabuze, reka aze ajye amfasha imirimo mike mike. Oh, bimeze bite? Sawa. Ni wa mugore. Wa mugore. Rwose wa mukobwa we. Bite se za harya ni zahabu? Ni zahabu icyuki. Kuri cyiza waje ukera madamu, bigutwaye iki? Abyemera se? Asa kuki atabyemera? Reba umwana nk'uyu nguyu. Cyangwa iki kigabo. Nakora kwa Mutoni cyangwa cyangewe n'ubundi. Ibi ni iki ko wabyutse igicuku uyu munsi? Ko numva ntarwaye we? Warwaye iki? Ewe. None ko wabyutse ukicara muri salo n'udukira? Umusongeje. Umusonga uri he? Bose arahari, okay. Ushaka uwuhe, w'umugore cyangwa w'umugabo? Twahuye se uri kumwe n'umugabo, umugore wa wundi, umugore. Yego. Ese kuri kwakitinga nk'aho utatuzi, ni ubwa mbere duhuye se? Yo, iwe, fresh. Ni iki? Umusonga? Umusonga we. Wafashe he? Hano mu rubavu. Ihangane, ihangane, ihangane. Urebye nakubwiye kuzana umukozi ko ari byiza mu rugo, ukwiye ataza kuba hari masibye kugira ngo nirwe mutekere intwari chérie. Ay. Tuje ku bitaro, tuje ku bitaro. Ko ndaryama hano ukabanza ugatuza. Ntabwo uje ku bitaro. Reka ndagura kanini hano hasi, ni ukuri sinshobora kuja ku kazi pi pi pi, ndaza guhamagara. Nta kibazo, wowe yirirwa mu rugo. Ayiwe. Ay. Umukozi arasigara akwitaho, agutekera icyayi unywe, nurangiza uryame. Ndahamagara rwose, nta kibazo. Wakererewe cyangwa? Umva, none se shaje natwe ukadukora, cyangwa se basi tukanakorana buriya? Kagira iki? Tugakorana byaba ari sawa. Tugakorana iki nama? Si akazi se, hari ikindi? Akahe kazi? Ay, ay. Ihangane. Iwe. Ni ugusonga gusa cyangwa? Oya, ni ukuri kw'Imana, umubiri wose we, umubiri wose watakaye, ni ukuri kw'Imana. Ash. Amano yaboze, ko numva umubiri wose, ko ndazamura ukuguru nkumva kugiye nko gucikamwo, niba ari malariya sinzi, ariko no mu nda hacitse, sinzi ikibazo, ni ukuri kw'Imana. Ihangane, se tuje ku bitaro? Oya. Oya. Ndaza guhamagara rwose, ndaza guhamagara rwose, wanjye kuntora. Ikibazo ni rwose cyangwa ikibazo ni uburwayi ufite? Uraja ku bitaro? Bishobora gushira abarozi se kuba. Abarozi bakuroze. Iyo ngaho chérie, wewe genda genda mu kazi, nta kibazo. Sawa, reka nkureke ngende. Icyiza noneho ubu hari umukozi agutekera icyayi unywe, asigaye ashaka imipira y'imbeho wambare. Uraza kumbwira uko uri bumwe. Uze kwishyira hariya hagaragara, sinshobora kwishakisha. Hanyuma ndabwira umukozi akwiteho, kagiye ngende, ndi kumva bari gukomanga batansiga. Sawa sawa. Sawa sawa. Urabona? Kujya ugabanyira, urabona ukuntu Burya umuntu aba wayagaye. agomba kuvuga. Wa Mutoni, wa Mutoni. Wadukerereje gusa ufite Afite icyana. Icyana, ufite umwambi, ufite umwambi, wajya umuzana se tugakorana. Umva rata, wite ku mugabo ararwaye, sibyo? Ndaza ku mugoroba tugende. Umugabo arakira. Umugabo yarakize nyine. Sawa sawa. Bimeze bite? Ni sawa? Ni sawa se? Hajya umugore yakubwira ngo ntarwaye. Bigeze ndwara se? Reka ntakugwara, ntakugwara. Ni ukuntu nakubonye ndakwishimiye, ndavuga reka twigane uyu munsi. Noneho nari nkeneye ngo ukuntu uri mwiza kuri ngo twabana nkareka umugore wanje. Nawe nabonye uri mwiza cyane cyane cyane. Kandi ufite umugore. Kandi ufite umugore. Oya uriya we ntawe. Umugore uriya ni umugore uwo mugereranya nawe. Noneho nje nari nkeneye, uzi ikintu nari nkeneye? Nkeneye ngo nkubwire ikintu, nucumva neza, nucumva ukagishirikira. Nzokongera umushahara. Ndagukubira aka. Kurumva? Nibiba byiza tugakomezanya neza cyane. So turiya mugore wanje jewe dukomezanyije nawe. Ese ko ufite isoni? Reka ibintu z'isoni yewe. Tukenda kuva muri aka kazi. Tugenda tuje mu cyumba nitumara. Umugore wanje gashize avuze ngo usigare umfata neza kubera ko nagwaye uku nguku gatari kazi. Wavuze ngo yavuze ko ugomba kugufata neza. Si yakubwiye se ko wavuga ngo kurambaza kandi? Jewe nari nzi ko guteka bihagije n'ibindi byose nakoze. Ni ukumfata neza nyine Ni kose. ukugufata neza. Uri sure ko ari ukugufata neza muri ubwo buryo uri kumbwira? Si ko se hari ukundi, niko madamu yabasize avuze. Icyo ngicyo tukigireho ikibazo. Ubwo siko kwiza se. Tukigireho ikibazo, umugore wawe ndaza kumubaza. Ninde? Umugore wawe. Reka, urabaza umugore gute? Umugore kandi? Ko ngomba kugufata neza. None se ko wavuze ko yabivuze? Ibyo sinzi bireba umugore riri. Ndamubaza. Niyemera ndabikora. Reka mashyigikiza umugore w'udukora ibyacu. Umugore kandi? Umugore karabizamo? Ndamubaza. Oya. Wavuze ko agomba Oya, kugufata ye. neza. Nta mugore ubiguze muri. Ko ndavugana nawe nta mugore wanjye. Ndamubwira. Reka wibeshe ahubwo ubivuge. Wibeshe. Ese kuki udashaka ko abimenya kandi wavuze ko abizi? Iri ni ibanga ryanje nawe umugore sinkeneye ko azarimenya. Habe ndagukeya tuzi ngo runo rutebora uko amusohoka muri iyi nzu. Ngo nawe tuzabwire kubimbwira. Ntabwo nkeneye ko azabimenya. Ndabimubwira. Habe ndarimenya. Ndabimubwira. Reka.